Ndabasuhuje abakunzi ba muzika, ngira ngo mbagezeho uburyo bwiza bwabafasha kwiga igikoresho cya muzika cyitwa gitari. Noneho dushatse twatangira kwiga amanota. Ufata gitari yawe ukicara ahantu heza haringaniye, hatagusumba, hatari hejuru cyane cyangwa se ngo habe hasi cyane. Noneho gitari ikaza uyifashe imbere yawe, imirya ireba imbere kugira ngo intoki z'ibumoso zifata zibashe gufata neza zisanzuye n'izibyo zibashe gucuranga neza. Nta gufata gitari uyigaritse nka gutya nk'uko abenshi tujya kwigisha usanga ashaka kuyifata gutya yigaritse ngo kugira ngo harebe neza. Oya, uyirebesha imbere nibyo byiza. Kandi ikindi ukihatira kumva ko atari ngombwa gukoresha amaso bya cyane, kumva kujye gukoresha amaso cyane akaba ari ushyira imbere ntabwo byagufasha kwiga gitari. Ni ibintu intoki n'ubwonko bwabyo bibasha kwikorera, ushyizeho gukoresha amaso cyane kwiga kumenya gitari byawe biradindira. Fata gitari yawe rero wizeye ko waciye inzara ku ntoki zombi, kuko inzara ntabwo zizakorohereza gufata imirya no gucuranga. Hanyuma ikiganza cy'ibumoso ugicisha ahagana munsi nk'uko twabivuze, ahagana ku mutwe wa manshaho amakaze n'imirya bitangirira. Turaza kubara amakaze nk'uko mubibona tuno twumba turimo hano gutya, babara bahereye hano ibumoso ngo kaze ya mbere, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu kujyana kugeza hano aho zirangirira. Iyi ngiyi mfite ifite kaze zigeze muri 21. Noneho tugiye gutangira ku inota rya mbere. Ngiye kubereka inota bita do, niryo ribanza nk'uko akenshi abantu bazamanota ngo do re mi fa sol la si. Muri gitari ntago wenda bayakurikiranye ngo do re mi fa sol la si. Imbere hari utugenda tubona wenda ducuranga ngo do re mi fa sol la si, ariko noneho hari uburyo bucanga amanota bibiriya twitaga ngo akompanyoma. Ubanza kwiga inota rimwe ribumbiye hamwe ku mirya, wenda do ni imirya itanu bakoresha, hari ahandi tuzabona imirya itanu. Ni ukuvuga ngo hari do re mi fa sol la si do, nakwita sol ugenda ufata buri murya. Ntabwo aribyo tugiye kwiga, ahubwo tugiye kwiga do ukwayo ibumbiye hamwe igizwe n'amanota menshi ariko akabyara do. Niko bimeze. Na birya byaro do re mi fa sol la si nabyo tuzabyiga imbere, ariko ibi ngibi tugiye gukora nibyo bibanza kandi nabyo byorohereza umuntu bigatuma anafata neza kwiga gitari wumva ko uyize mu buryo buri professionnel. Yego. Noneho intoki z'ibumoso, uru rutoki rukurikira igikumwe turarwita index. Urutoki rukurikiraho akenshi bakunda kwita musumba zose turarwita majer, kuko ruba ari rusumba zose nyine. Urukurikiraho turwite anirer, bavuga ko ngo byavuye mu bitarukokora ahari ngo anirer ni urwambara impeta. Yego, ngo bituruka kuri ano nyine nk'impeta. Hanyuma hakaba urukireri kano gatoya, niko izo ntoki tuzita. Haryo ubundi mu Kinyarwanda nyangufi ni uwuhe? Nyangufi nkeka ko ari kano kagahera, kuko ariko gato muri zose. Hariho turakita urukireri. Mu gucuranga igikumwe gikora iki? Mu gucuranga ikiganza cy'ibumoso nta role cyane kiba gifite, ariko kiba igikumwe kiba kiri inyuma hano kuri manshi. Noneho kikaza gufasha izi ntoki zindi igihe zishatse kwimuka. Niba zishatse kwimuka nicyo kizitiza imbaraga, kuko utagishyizeho zikabagerera gutya kwimuka wazajya wumva nta equilibre ufite, nta mbaraga ufite, bigatuma utimuka neza. Ariko iyo kije kigafataho hano kuri manche, igihe uvuye nko muri do wenda ugiye muri sol, cyangwa uvuye muri do ugiye wenda muri re, cyangwa se uvuye muri do ugiye wenda mu yandi manota imbere tuziga bita amabare, ugiye kuva nko muri kaze za hano ugiye kujya muri izi ngizi zo hirya, kigufasha ko izi ntoki z'imbere zifata muri kaze, kizifasha kwimuka vuba zikagenda zifite imbaraga kandi zisanzuye. Naho iburyo tuzabona ko igikumwe ngo gikora akazi gakomeye cyane, kiri mu ntoki zicuranga. Ikiganza cy'iburyo tuzasanga igikumwe
ndetse na indexe ariko ukurikira igikumwe tuzasanga arizo ntoki zicuranga cyane zifite zicuranga hafi nka 95% wenda izindi zikaba zazaho nyuma niko bimeze igikumwe cyo tuzajya tukita pulse none ubwo do do rero tugiye gufata urutoki rwa indexe ariko urutoki rwa mbere rufate umurya wa kabiri twibagiye kuvuga akantu kamwe imirya tuyibara duhereye iyo bavuze umurya wa mbere ni uwuhe wa kabiri ni uwuhe nkuko twabonye ko imirya ari itandatu gitari nzima kandi yuzuye ifite imirya itandatu uko gitari tuyifashe muri pozisiyo nk'iyi ngiyi babara bahereye hasi iyo bavuze ngo umurya wa mbere kuri gitari ni aka mbere kabanza hasi wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu nkuko binumvikana n'amajwi yawe wumva ko agenda asumbana guhera ku ka mbere ku ka kabiri wumva ko bigenda byisimbura bijya hejuru kugera ku hejuru wa gatandatu ari wo wa base ntabwo bazakubwira ngo umurya wa mbere ujye guhera hano hejuru uyu murya wa mbere bizaba ari uguhera hasi yego noneho rero urutoki rwa mbere ariko twise indexe rugiye gufata umurya wa kabiri muri kaze cyangwa se mukumba kambere urwo ni urutoki rwa indexe rwageze ku murya wa kabiri muri kaze ya mbere none urutoki rwa kabiri twise majeri ariko rusumba izindi ntoki mu burebure turarushyira ku murya wa kane muri kaze ya kabiri hanyuma urutoki rwa gatatu ariko twise anirere rurajya ku murya wa gatanu muri kaze ya gatatu niba utabibona neza ushobora kureba nanone kuri iki gishushanyo iki gishushanyo kizagufasha kumenya aho ushyira intoki hanyuma mu gukora imyitozo ngira ngo wifashishe kino gishushanyo ushobora kubibona twagiye noneho ku ndi noti noneho turashaka uburyo tuyakurikiranya neza ku buryo bigenda bidufasha bitewe n'uko watangiye kwiga uburyo twafashe do muzagenda musanga muri uburyo twita accord simple ko hari amanota bajya gusa ariko akaba atandukanyijwe wenda n'akantu gatoya ubu noneho tugiye kuva kuri do tujye kuri la mineur bivuge ngo uko twari twafashe do turimura urutoki rumwe rwonyine rwo hejuru rwa anirere rwari ruri ku murya wa gatanu muri kaze ya gatatu turukureyo turumanure turushyire hagati ku murya wa gatatu muri kaze ya kabiri izindi ntoki index na majeri zigume aho zari ziri nkuko byumvikana aya manota afashwe turayavuza duhereye ku murya wa gatanu intoki z'ikiganza cy'iburyo nkuko twabivuze haruguru puse aricyo gikumwe gera ku murya wa gatanu kikamanura imirya ine bivuge ngo ruramanura umurya wa gatanu n'uwa kane n'uwa gatatu n'uwa kabiri hanyuma urutoki rwa indexe ruzamure imirya itatu ari wo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu bibyare aka kazi iki muri kumva gutya twakomeje ku inota rya gatatu tugiye ku inota yitwa sol turaza gusanga itandukanye cyane n'aya ngaya twari tumaze gukora aho noneho usanga urutoki rwa gatatu ari rwo rwa nirere rufata umurya wa gatandatu hejuru muri kaze ya gatatu hanyuma rwa rundi rwa majeri ruzisumba rugafata umurya wa gatanu muri kaze ya kabiri hanyuma ka gatoki gatoya ka orkireri kanyangufiga kari kagufi mu zindi ntoki zose kamanuke hasi ku murya wa mbere muri kaze ya gatatu ni inota rikunda kugorana kubera ko abenshi babazi ko kano gatoki kenshi nta kamaro gafite cyangwa kadakunda kugira ibyo gakora ariko muri gitari ni ibintu bimeze nka siporo uramenyereza ntabwo ari ibintu bitinda cyane biragaragara yuko noneho kafashe hasi ku murya wa mbere muri kaze ya gatatu izindi zikaba ziri hejuru n'urwo ni rwa indexe urwo rurarekipera nta hantu rukora ruraba rwibereye ku ruhande
noneho naho nitujya gucuranga kuko noneho wa murya weje naho twawufashe noneho puse y'ikiganza cy'iburyo irahera hejuru imanura igeze ku murya wa kabiri noneho n'ubundi nk'ibisanzwe rwa rundi rwa index ruze kuzamura itatu aribyo bibyara kanukaza iki mugiye kumva hanyuma iyo notari tumara kurivaho turahita tujya kuri re ya majeri imbere tuzagenda tubisobanura nimwumva mvuze inota mukumva nongi wo majeri cyangwa mineri tuzagenda tubisobanura ngira ngo ubu turigisha ama majeri gusa harimo na mineri imwe ndatwigishije ariko izindi nyinshi twigisha hano ni majeri kuko ni nayo manota akunda gukoreshwa kenshi cyane ariko n'izi nazo tuzagenda tuzisobanura tugaragaza n'itandukaniro ryayo re tugezeho rero urutoki rwa mbere rwa index ruraza rufate umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri hanyuma urutoki rwa kabiri rwa majeri ruza rufate umurya wa mbere hasi muri kaze ya kabiri urutoki rwa gatatu rwa annulaire ruze rufate umurya wa kane wa kabiri rufate umurya wa kabiri muri kaze ya gatatu noneho hano kuko imirya ibaye nkaho igiye hasi yose hafi ya yose gucuranga turaza guhera ku murya wa kane bivuge ngo nibyo nababwiraga ngo hari aho tuzasanga ducuranga imirya duhereye ku wa gatandatu hari aho uzasanga duhereye ku wa gatanu noneho hano tugiye gucuranga duhereye ku murya wa kane bisanzwe puse cyangwa igikumwe icyo gitangiye ku murya wa kane kiramanura noneho kimanura yose ko yabaye mikeya noneho nk'ibisanzwe index izamure itatu aribyo bibyara kano kazi iki muri mukumva yego twakomeje twagiye ku inota yitwa mi majeur mi majeur naryo uraturaza gusanga noneho imirya igana ahagana hejuru aho tuza guhera n'undi ku murya wo hejuru munini abarebye neza iriya laminaire twafashe birajya gusa ariko noneho byo intoki zikazamuka zikajya hejuru bivuge ngo laminaire ukuntu twayitwaye ifashe ku murya wa kabiri n'uwa kane n'uwa gatatu noneho mi majeur iyo tugiye gufata umurya wa gatatu n'uwa gatanu n'uwa kane intoki nta gihinduka n'amakaze nta gihinduka bivuge ngo urutoki rwa mbere rwa index rurafata umurya wa gatatu muri kaze ya mbere hanyuma urutoki rwa kabiri rwa majeri rufata umurya wa gatanu muri kaze ya kabiri urutoki rwa gatatu rwa annulaire rufata umurya wa kane muri kaze ya kabiri hanyuma ducurange duhereye ni ukuvuga ngo intoki ebyiri zo hejuru ziri muri kaze imwe ku mirya ikurikiranye hanyuma urundi rutoki ari rwo rwa index rukaza ku murya wa gatatu muri kaze ya mbere hanyuma nitujya gucuranga nk'ubu nko nabibasobanurira haruguru puse y'iburyo irahera ku murya wo hejuru imanure igeze ku murya wa kabiri hanyuma urutoki rwa index ruzamure itatu aho ibyo bigiye kubyara aka kazi iki mwumva uranze ukumva harimo akantu k'agaparazite nk'urugero nk'uko bya ukumva nka gutya urakontorora neza ukareba ahantu uba utafashe neza ugakanda neza kandi ukitonda ntukande ngo ukande kuri utu tuzu ufata niba kubwiye ngo mu kazi ukambira ufata mu kambira ukakegereza kandi ariko ntugafate kuko iyo ugafasheho ntabwo bivuga kandi noneho bishobora no kukurya cyane iyi niyo mi majeur noneho tugiye gukurikizaho inota ryitwa fa ni inota naryo risa nk'irijya kugoranaho gatoya mu manota wundi yandi kubera ko twagiye tubona ko urutoki rugenda rufata umurya umwe umwe noneho hano muri fa tugiye kubona ahantu urutoki rumwe rugiye gufata imirya ibiri bivuge ngo urutoki rwa mbere rwa index rurafata imirya ibiri wa mbere n'uwa kabiri muri kaze ya mbere noneho urutoki rwa kabiri rwa majeur rufata umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri urutoki rwa gatatu ari rwo rwa annulaire rufata umurya wa kane
muri kaze ya gatatu. Ubwo bivuge ngo hano hasi aho index yafashe imirigi ibiri ahandi twagendaga dushingaho imitwe y'urutoki kugira ngo bivuge neza kandi he kujya n'umurya ubangamira undi, ariko noneho usa nk'ururambitseho ariko nubundi umutwe w'urutoki uri hafi nko ku murigo wa kabiri kuko ari umutwe uri burangirire none ugafata ku buryo imirya yose ko ari ibiri yumvikana noneho kandi ashobora kuba bisaba imbaraga muri kare ya gatoki. Oh, yari mu gutangira ubusa wumva umeze nkaho uri gushyira nk'imbaraga, ariko ntago ari ibintu bisaba imbaraga cyane, undi ni ibintu biba biri tekinike. Nabisobanura ngo nabibabwiye ngo ni nka siporo. Siporo utangira uyikora wumva uvunika, ariko wamara kuyimenyera ukumva ni ibintu bisanzwe. Ni ukuvuga ngo uko tuzagenda dukora imyitozo bazagenda babimenyera. Intoki ziramenyera rwose mu gutangira, ushobora no kumva zitangiye kukurya. Uri umuntu ubikunda cyane nkuko natwe twagiye tubyiga birakurya, ariko ntabwo ari ibintu bitinda bimara nk'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri bikaba bikize neza intoki zikamenyera, ahubwo igihe utacuranze ukumva nibwo ubangamiwe. Nibyo rero twumva ukuntu fa ivuga. Nanone turahera ku murya wa kane puse ari rwo gikumwe, kirahera ku murya wa kane kimanure yose kwa rine, noneho index yongere izamura itatu aribyo bigiye kubyara kano kazi kimwumva. Kubango fada yo bahera ku murya wa kane. Bahera ku murya wa kane ukamanura yose, kuko urumva ibaye yabaye mike ntago ari itanu ikiri itanu cyangwa itandatu, uhera ku wa kane ukamanura yose, noneho ukazamura itatu na index. Turi kubikora gutya kugira ngo bibyara akazi iki wumve ko nono ari na ritimi, kugira ngo nidutangira guhindura twayamenye izatworohereze kandi kumva ko haje mu wenda nk'akaririmbo. Turakomeje tugeze ku inota rya Reminer, urutoki rwa mbere ariko rwa index ufata umurya wa mbere muri kaze ya mbere, urutoki rwa kabiri rwa majeri rugafata umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri, urutoki rwa gatatu rwa anureri rugafata umurya wa kabiri muri kaze ya gatatu. Hanyuma nubundi turaza gucuranga duhereye ku murya wa kane. Nanone ubwo ni kwa kundi puse igikumwe kiramanura imirya ine, hanyuma index izamure imirya itatu, aribyo bibyara kano kazi kimwumva. Rero aya manota yaba ahagije ariyo tuzifashisha, niyo yibanze. Noneho wenda ntago bumvise minota rya si, minota rya si naryo ribaho ariko ntago rikunda gukoreshwa cyane. Wenda turaribereka, ushobora kuryiganya umaze kwiga nk'aya ngaya, hanyuma tukazagenda tugaragaza n'andi bigenda bikorana cyane. Aya niyo manota y'ingenzi yo muri Accord Simple umuntu atangiriraho kwiga gitari kandi kumva ko ayize neza mu buryo bwa gihanga. Noneho genda uduha nk'utugero duto cyane tw'indirimbo zirimo ayo manota, nubwo tuzagenda tubigarukaho mu buryo burambuye mu myitozo n'indirimbo zitandukanye, ariko genda utubwira uti wenda nk'iyi ndirimbo irimo aya manota, iyi ndirimbo irimo aya manota, kugira ngo twumve koko tuzayakenera umuntu agire amatsiko yo gutangira kwiga ayo manota. Wenda dutanze nk'urugero, ngiye kubahangira wenda z'indirimbo nk'ebyiri cyangwa eshatu zirimo amanota tubonye hano, nubwo muraza kugenda wenda mubona hari aho nkoresheje uburyo bwo gucuranga butari nka buriya twagiye dukoresha ngo tumanure imirya ingahe tuzamure ingahe, kubera yuko kuriya nagiye mbereka ntabwo bivuga ngo nibyo uzacuranga byonyine. Na gastire twifashisha mu kwigisha abantu mu ntangiriro, ariko imbere tuzagenda tubona ko harimo uburyo bwinshi bwo gucuranga, kuko niba indirimbo ije ari zuke ntabwo uzayicuranga kuriya twacurangaga, niba ije ari rege
ntabwo uzayicuranga muri rwego twacurangaga buri style igenda igira uburyo bwawe bwo kwicuranga nyine kuko bijyana nuko nawe wumva injyana uko imeze ariko reka ngerageze no mbereke nk'indirimbo nk'ebyiri cyangwa eshatu zirimo ano marota twakoze haruguru kugira ngo mubashe kumva uburyo uyu muntu yavanze kandi abashe amaze no kumenya kwimuka uburyo biryoha tugiye gutangira kuyahe manota ngiye gukora indirimbo irimo amanota ya la mineri twabonye na do na so la mineri yitwereke do la mineri la mineri ni iyi ngiyi na do do ni do ni iyi ngiyi noneho sol ni iyi ngiyi okay noneho ducurange indirimbo Lamineri na do na sol kandi indirimbo rwose tukayicuranga yose rwose ukayicuranga yose ukayumva n'ubwo wagenda hazamo ibindi kuko nibyo twavuga ngo harimo amagitari menshi yari indirimbo ya orchestre harimo bass harimo na za sol hari ibindi ariko bya kompanyuma by'ibanze n'ibingiye urundi rugero wenda dufate nk'urugero rurimo sol na do na re majeri twabonye kambanze myereka ayo manota hari aya manota sol akaba na do na re majeri hari n'amanota atatu ashobora kubyara indirimbo ngiye guhamo urugero amanota ncuranze ntabwo nacuranze muri bwa buryo twakoraga ruguru kubera ko nyine nyirayo atari ko yabishatse n'injyana itajyanye na kuriya twabikoraga ariko amanota ni yayandi noneho twakoreshaga puse ivuza hano hejuru rimwe index igahita izamura itatu gusa tutiriwe tumanura bya bintu byo kuri puse none rurimo nka do fa na sol wenda dukoze ibishoboka kugira ngo amanota yose wenda duse nkaba yagaragaza mu ndirimbo byibura z'ingero turi gutanga ngiye gukora indi irimo noneho do fa na sol ndagerageza none gukoresha bwa buryo twakoresheje haruguru turimo kwiga ya manota kugira ngo mubibone neza kuri gitari ni
ni icyuma cya muzika ki umuntu adakwiye kugira ubute cyangwa se ubunebwe kuvuga ngo ntabwo yayimenya nkuko benshi babivuga ibisaba gusa kubiha umwanya kandi nanone utari mwinshi cyane ariko byibuka avuga uti niba mfashe umwanya wo kwiga gitari byibura ubundi nta munsi wagombye gushira ntakoze kuri gitari niyo ya 30 ariko gitari ukaba wakozeho kugira ngo umenyereze intoki ubutaha rero tuzagenda tubereka andi manota nanone azaba asigaye tugende tureba n'ubundi buryo bw'amanota yandi asa nk'ayisumbuyeho gatoya dukunda kwitanga na mabare hanyuma imbere tugende tunareba wenda na biriya byose twavuga byo gucuranga gitari ya solo na gitari ya base nibiba ngombwa tuzagende naho noneho tubikora byose biteranyije hamwe bikoze uruvangitirane kugira ngo mugende mushobe kumva uburyo bwiza bwo gucuranga gitari no kuyiga no kuyimenya urakoze cyane naho utaha